1 GTG USA. Imbuto itewe n'iyi mbeba. Keep it 1 GTG USA. Imbuto itewe n'iyi mbeba. Kundaya se adasokoza indaya ntiyamusafishije. Ese njya kunda ko indaya naziretse. None ubu ngo ni Mbaraga igiki? Vraiment nagutengeneza. Ni umugore wawe ubu ngubu kuvuga ngo ufite umugore. Unasirimuka kabisa. Arasirimuka, asirimuka ibiki? Ndavuga ko uvuga ngo ufite umugore, ukavuga ngo waraye kwa mama Queen, kandi ukabona wasokoje koko usa neza, kandi Umugore n'aya menyo ariho urubobi akaba Afite yambaye n'akanyamuneza. Mama Queen yantekeye udushaza n'ibirayi, kura ndarya. Imana, ikintu cya mbere kindyoheye, abanzi mba mu Cyarama, ndi umunyecyarama. Abandi banyacyarama muri ngaha, Cyarama oye! Namwe mwaje mutoze. Reka nta mazi tugira mu Cyarama. Ah! Ugaca ubona umukobwa wo mu Cyarama ugiye kumuha yambi muri bujana, ati buja gaso, gaca karabaye. Cacaka mwaciko mwe n'ingegero, urumva uburyo bisakuza wagira ngo birimo biraturangira pu. Abadamu beza, abadamu bafise inkinyi, muduze amaboko. Inkinyi, ndabonye umwe ngaha, inkinyi, yego. Sha, ariko we ni portail. Ku mwanya ko niba ari n'abadayimoni bagufasha, ngiye kubasengera, nuramuka ukize ndahita nkwishyura urwo rushyi wangegeraho. Uwo ni umwuka w'Imana uri kugutegeka gutuka. Ahubwo ngwino wongere umusengere, dore ntarakira wanjije. Gakiranira kirosa korosa ishoka wanshinze, ubonye urushya nkubise kaze musengera, ahubwo ntakira ndahita muha nyina. Ndi kumwe Nawe nawe ndabona kabisa. Waburusheje. Njyewe nijye utaburusheje kuba bamvumbuye mu gitondo nihuta, ariko Awa. Umwanya ukagura Colgate. Colgate se yayishyira muri ibihanga byiwe, Colgate yanjye. Oya, ubushize wari ufite amenyo ariho urubobi wagira ngo ni kuri Lake Kivu. Ese uragira ngo ntandare kanyoyobe ko nta kariso nambaye? Ntabwo. Urashaka kuntandaraza kubera iki? Ubwo kiri wazi. Kiri waze nyine. Kiri wa njenje ya katika libonge. Kandi Imana dukora ntabwo izadukoza isoni. Itangira gute? Ntabwo izadukoza isoni. Imana dukorera ni Mana nzima iruta izindi mana, arisoma zibigirwamana. Arakubeshya ngo wamumeniye agahanga. Wowe wamena undi gahanga kweli? Ikintu kirashaka amafaranga nawe ntubimenye. Urenda mupiga jua nini? Wamukubitiye iki? Akantu nako karashenga, karashenga. Kanyombya, buriya n'aka Ngo babaze gaki amafaranga. Buriya n'aka gakiza nagashyira hasi nkagutikura njyewe. Nakubwiye azasubira mu cyaha, batakurudisha ndani sasa. Ureba? God have mercy upon us. Mfite n'umuvandimwe wanjye wagiye United State, yaturutse mu nkambi ya Gihembe, witwa Manase. Umunsi cyane. Wenda vuga ugashinyika amenyo wowe. Mbafu, cara aho ngaho wowe. Wenda sobanura ibintu ugashinyika amenyo. Niba mvuze umuvandimwe wanjye witwa Manase, kicara, kicaza aho ngaho umenye fanta wanzererezi. Anto, utungira iki izo nzara? Izi nzara urabona kenshi ngewe mfite ubukirigitwa iyo nafite biriya bita ngo nimba ari reje koto. Reje koto, ngewe noneho nkoresha akakara nkashyira gutya, nkavanamo ubukirigitwa, nkahita mbuvanamo muri akara, bukaza hano nkahita mbuvanamo cyangwa nkahita mpanagura. Ni ubukirigitwa se? Ni ubukirigitwa. Uzina bwita ngo inana. Ngo nuko kuki akunda inana se? Ese waje tugakina iby'abana? Azashiduka ari muri transit kwa Kabuga cyangwa ari imbere ya RIB neza. Kuki abwira ngo inana? Inana ni umwana ukiri muto, ngo waje tugakina iby'abana. Wari mukuru abantu. Ni njyewe utanga pasiporo, ni njyewe utanga viza zijya muri Amerika nkazihagarika. Ahubwo nibyo bazira. Nyaganya yaratangiye kwisengera Kimironko arabatizwa ajya muri ADPR. Kubera karande ziwabo yasuye ku nzoga, inkweto yagurishije, arirwa kwa Louise, arirwa ku gihanda, aranywa dunda ubwonko inzoga za 150, yarasigaye asa neza. Uzongera umubone mu itangazamakuru, ahubwo mu musengere mugire mute. Kylian Mbappe. Hallelujah. Lamine Yamal. How are you? I'm fine. How are you doing? Good morning. What is your name? Ndakome. So that is your name, eh? Subiza. Ibyo mvuze ntabwo mubyumvise ko mbona muri kwanika amenyo aho ngaho. Sha, Imana ashobora kuba yifite, tumureke atangire twumve. Gaho tangira twumve. Rero ngiye kujya nkutuka nawe unsubize kugira mbone uko njya nkomerezaho. Ko gutukana ngewe nabyo nzi. Ariko wangegera we ni gute uvuga ngo ntabwo uzi gutukana kandi ibyo byarabaga mu muco wa kera muri mpangara ngo uhangare. Gahangare gihanga hingutse avuye guhinga guhino hebebe nk'ihene banyigishije kiziriko. Gahenere gatera gutere gutera agati ku mupuri w'intare hiti gucamo kabiri wabusawe. Harya we na papa ninde waje kwerekana Imana? Ni njyewe. Wibeshya wowe, kereka n'Imana waruje kwereka mwarimu wawe. Uziko papa tukanye. Ariko nyine ayisoma iki kigabo koko muri mu musomero iki. Reka mbabwize ukuri byarantunguye nsanga yakamwana ari kumwe n'indaya wari wambaye ikanzu. Wambaye ikanzu. Oya ndi n'indaya njyewe. Nukuri ko Imana ntabwo nagusoma njye. Wabizu yanjye njye. Buriya nk'umukobwa usoma koko nkawe. Nta box yambaye. Yayibaye nta box yambaye. N'ibyaka yanyu ibyo nibyo bigwi. Ni inshuti yanjye ariko kuki avuze ngo baransomagura ngo ntiyansoma. Uragasoma basi cyangwa usome iyo. Oh, no, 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 no. Ese Rusi, ari ibintu by'ububwa n'ibintu biri seriye byinjiza cyane. Kugeza ubu ngubu nize ibintu biri seriye. Ariko ukora ibintu ntunzwe n'ibintu by'ububwa. Ko wishingiye? Narishingiye urabizi neza. Ubese umugabo araryoha umugore. Ese umugabo uryoha n'uwo mubana gusa. Usanga n'uwabandi araryoha. Yo! Wa macho wa mazwa we. Kugira amagambo azagukora. Umugabo w'abandi araryoha. Yashaka abandi bararyoha n'ubwo bakora batari ko bararyoha. Niba uri kugira mwiza gutya. Oya, shiri harimo abana barya ubunyobwa bro. Hari abana barya ubunyobwa nibaza. Oh no. Oh no. Nutanyandikira MTN izanyandikira, nutansura abayoba bazansura, nutanampamagara abatubuzi bazampamagara. Kigali we. Ngo ikinyugunyugu. Viewers, apologize, I'm continue. Njye mutekereza ko nzaguma ndi single. Guys, no iyo mikino mube muyiretse. Nta papa ngiye twakiriye. Kumva nk'uruntu ruturumbutse from nowhere ngo se wazaretse inzoga ubona inzoga zizakugeza. Gusa wowe uhora unywa amaji, ji zimaze kugeza he? Njye niyo nafata umugabo wanjye ari gusambana n'abagore batandatu, sinasohoka hehe mu rugo. God have mercy upon us. Jesus! Jesus! Kuva nakubita amana, ukunda amana. Ako Sevier, tujya kuza hano sinakubwiye ngo upfushe ibyo bintu by'amafege n'ubuyoga bwa make ubizanye mu gute ubishyize pembe. Uzita ko umuntu aba ariho G. Reba kuva Genyero nta fime, imihanda yose nta dometse, kugeza naho twafashe ububanyura naho ndakomeza ndapfusha. Basi reka mpurireho rimwe, sibyo? Ngire swag swag, basi sirizembe babarira upfusha. Ubundi nimutubona ducomotsa ndamukaraga karundi k'imiriro, ubundi twineneke. Arebe gringo kempo. Sokwe nirute n'ibingorhitira agahitwa kumutama inka tagwaye karashinikofe y'umutama. Uzarebe bino bikobwa dushira mu ndirimbo, iyo utajyaye amafaranga uzi ibintu kigira ngambara ikariso ngwenge ibyo ngibyo byo gufata ku mataye, ariko mukubite trani zawe nambwe ku mabere ya nyoko zunguza amabere hariya urumva. Hakoze umugabo ukubyira ngo hagarara ngo cyangwa ngo nguhene gutyo ubuse nahena gutyo. Ararongora akagenda. Njye narasambanye ariko ntabwo nkibikora, ntabwo nkisambana, ariko iyo mbonye umugabo ufite menshi ndamuha. Didi Didi wowe uha ni ufite angahe? Ufite 5, uwanyishyurira inzu, uje akanyishyurira inzu ukwezi kumwe ndamuhereza. Inzu iwamo ni yangahe ubwo? Ni ya 17. Buriya kugura isambusa kuri alimentation ni byiza. Ushobora kurya ikintu wakumva atari cyiza ukakibasubiza nabo bakagira isoni bakakijugunya muri puberi. Yego. Njye narayiriye numvise atari nziza, byasabaga yuko nyijugunya aho ngaho. Mpita mbona imbwa kwa kundi za mbwa zimwe zindere ko ziri bigufa zo ku mihanda. Nyibonye ndavuga uti bisambutse naniye ndikanyihera iriya mbwa. Imbwa iraza yinukirizaho yanga kuyirya. Wa musaza namubaza uti se inyama zawe n'imbwa irazanze, ahita ambwira ngo nambwe ndagenzi yayo. Urikuvuga ko inyama zicuruza ni iz'imbwa. Ariko hari ntashonje. Keep it 1 GTT USA. Imbuti tewe ni yimena.